Ibiryo mwari kuzi guteka. Nategeye mu Bajya ngo Bushinwa. Warize, winjiye mu Bushinwa. Yize mu Bushinwa. Ese ry'amafaranga wanyoherezaga ndi kwiga nigaga he? Mwaje kwiga mu Bushinwa koko? Mu Bushinwa bisanzwe. No. Niho yize. Hehe, mu Bushinwa? Mu Bushinwa. Mu Bushinwa. Yize mu Bushinwa. Ese kuri kubikuraho? Ntabwo nari Kuri mbibonye. kubikuraho nyina y'imbwa. Ntabwo nari mbibonye. Kumwa muri iki gifatarisha intoki agacura abantu. Ingo se? Njyewe buriya no kurisha intoki nibyo bintu binyorohera. Ubuse pa ntabwo ari kubitobora. Sa nkunomba nombera, ndumva bishushe mu bijigo. Nanjye nari nabibonye n'ubundi. Nari nabibonye ko mu bijigo bishobora kuba bishyushye. Uje gutamika nde weho? Kino gitoki ko kimanutse kindwi. Kirotsa. Ikikubabura ahubwo. Nta mazi ngo kunywa. Ngaka kakagwa pa. Ko ni kakagwa. Bivuze n'ubundi tuzajya tubirya kidahari. Umusaza kiba kigize Yakigize cyaganje. ibijiko ni ibitoki bita inyoroshyamabuno zihita zigitwika. Tuzajya tubirya mu bwenge kidahari. Ubu kiri mu bindi bitekerezo. Cyageze muri Uganda, kimaze kumanuka Amerika, kimaze kurenga za Kenya. No mu Busuwisi. Wabukozo nyana y'imbwa, nta mabyina nta masitemu. Wowe mu bujajwa ngo nageze muri Amerika, muri Amerika mwanjyanye. Kubijyanye. Majyanye intambi, amaguru adakora hasi, bagutendetse. Ikibazo ugize ni ikihe? Shyira hano ibiryo twese dusangira. Ubundi wakoreye tukagira. Imene. Turagura. Imene rwose. Icyo uzajya ugenderaho none tambika y'amaguru. Bijyanye na Jya gukaraba, ndavuga ngo jya gukaraba ibyo bitoki. Natariye. Muzarye ejo. Ejo se turaburara twahaye? Ubwo nani mwahaye? Njyewe nawe. Ntujye twe kumvuga. Hari igihe nagusana ku izina ry'Imana, ubwonko nkaburangara. Ejo ubwo niyo ndiga. Ako bundi mwibagiwe ko iyo tugiye guhaha dukomaza, kubera icyo wakwiharira isafuriya wenyine? Ntabwo yabinywa. Kubimazemo sasa, muheho rero, muheho. Ibyo Rero. byose se? Tujye hano ese murajya mwenyine, nanjye mukirire hano. Nawe urira mwa. Yurire he? Urira hejuru, urira mwa. Ntitururabya wenyine. Uje murandebera byari bideto. Mwana na Nanjye turamwe, reba tatukoza no mu jisho nitwe muri gushaka. Uje gufata ikintu. Nanjye nkoremo, ntabwo nkoramo byinshi ariko. Ngaho kuramo, kuramo nyine dukeye. Akose. Jano. Asa utu igiye koko sepa kugira ubusambo. Jano utwo. Asa utu ni utuye koko, urabona hari ikintu kiriho. W'amakaroni. Uretse gato. Ngaho ndebe. Nawe nambara. Jano. Usanga kumfata. Nyine. Kuko Jano. nanjye nishimye. Cyangwa jano utwo inkozi y'ibime wanyanga binamawe. Uzana nanjye nirinde. We ugiye. Asa reka nkirira. Wampa amahoro, wampa amahoro. Padiri, ntabwo nabyumva. Wampa amahoro ngaho. C'est ça, ok. Nibi bimaremo, nibi bimaremo. Uza ntabwo. Ndakuvuga ngo bimaremo, uramara iki? Hagicucu ibyo murandeba ko bikemara ko nta kibazo. Indyamirizi. Nyine mubimaremo, mubimaremo ndako. Indyamirizi ihimwa n'iki? Mwabimaramo, nje ndakwamba isafuriya n'ikindi. Bari kubirya pa. N'ubundi munsi subizamo nona wabwahuro, wabwangati, wabukozo. Ukorera byinshi ukabura na bike wari ufite, reka ishyari uhinge wenda nawe Izo uze. ndimo ni iziki? Ni ukuririmbirane hano, ninde wakoze igitaramo, ninde wakoze universite, wabukozo. Utaza kwikwedura nkaguhindura shikarete ugakwedukira rimwe na rimwe. Uw'imitsima nagarutse. Indirimbo zitagera 100 kuburyo. Shyira hano tu. Haribwe n'umutwe cyangwa uribwe n'imoto. Indandende ishe nyirayo. Baramuhamba bamuca kubeshya. Indandende ishe nyirayo, baramuhamba guca kubeshya. Indandende ishe nyirayo, baramuhamba ishe nyirayo. Bara. Papa, ubona ntambaye imyeru koko? Ngo ndebera nk'ukuntu ntabwo nanjye kwigira. Nganga nk'ukuntu mwamumazemo. Bandebera. Ndandende yishe nyirayo. Yitwe na macinya wa gicucu. Anyana y'imbwa. Akoze ba. Kino mwana. Yego sha. Nta kibazo. Izi ntebe Ni ukuvuga ngo nta kibazo. Seni. Ndandende yishe nyirayo. Baramuhamba bamuca kubeshya. Indandende ishe nyirayo, baramuhamba bamuca kubeshya. Gahambe nyoko. Wa musitega. Wamushyize se uhaze? Hamagara inkoko zizi ntotoreho bino biryo wamenyeho kuko ubi Cyangwa ariko. Cyangwa uko nko bino biryo washyizeho. Yabikombe. Reba kuva hasi Nabona kugera ndahaze. Wanyanga birama. Shira wanjye agiye kugera hano. Man, njye ntabwo mbyemera. Nadahaze nabi. Asi ubundi ni ukubera icyo umuntu yavutse ameze gutya. Ubu ntabwo mbwiriye. Okay, umaze isafuriya y'ibiryo ngo urapfe. Agiye kongera nyanduze urebe. Urebe. Ntabwo mbwiriye. Cyakoze wongera nyanduze ngiye turasubira. Nshakaho inama. Ndandende. Yishe nyirayo, baramuhamba bamuca kubesha. Ndanende yishe nyirayo, baramuhamba bamuca kubesha. Ndanende yishe nyirayo. Nyange Kiba. Babukozo. Ndandende ni ifi. Wewe. Niyo ufite ndandende. Ninde? Uravuga ngo ni njyewe. Ni wewe. Nakwica kugira ngo ubyemere. Papa wamubabariye. Nakwica Papa wamubabariye. Uyu munsi ninde urakora amasuku? Pa dukiranure. Ejo sinjye wakoze amasuku. Pa. Narenzeho. Pa. Najya kunya amazi acomeka itiyo. Pa. Njye narashidukize. Ejo nakoze Najya amasuku. kunya Rame ntabwo aheruka gukora amasuku. Kandi nakora amasuku aramperaho. Reba ukuntu wangize. Nakora amasuku aramperaho. Yahereyeho we yabigutayeho. Oya umuntu urakora amasuku aramperaho. Ntabwo Nyine nabyemera. nakubwiye ngo waherereye mu Kanyaru cyangwa ukanyarukanwa na. Ubwo si cyo ni Wabwahuro. Wabwangatiwe. Muhitamo umuntu urakora amasuku. Ntabwo ukuntu mwamara kugira abashira wanjye agiye kuza kundeba mumaze kunyanduza musige inzu imeze gutya none. Ntabwo njye Ngiye nabyemera. gusimbukira hariya hirya rero. Sikupanze umuntu urakora amasuku rero. Nyaruka, nyaruka. Mwese. Nose uragenda udapanze umuntu urakora amasuku. Notse amasuku. Masuku ntabwo ari Gusa ubundi ubwo ntiyiyizi ejo nakoze amasuku. Rashi nakora. Siba wanyacucu. Wagahuro. Aho se pa wajya uko wajya upanga umuntu urakora amasuku. Yankoni yanjye iri he? Muyishize. Dore ngiyi. Ayihereje se ni amaboko kugira. Umva se pa, we yarangije agafunguzo hariya hantu tugiye kujya kandi turararayo. Turarara. Urumvishe? Murakarara ihinga abandi bari bagana. Nka nyana z'imbwa. Wacitse ihinga. Wowe wariye nabi. Ntabwo nagenda guhambanyije. Ntabwo usigamye.